ngira ngo ubuse ngo kuri hanga uko nsubije ngo nkuvuga ko ngo ubu ngubu ngo warubonye kwandika kuruta kuvuga abasore igitsina gabo cyose ibintu bya message ndende ashobora no kuba arebye utugambo two hejuru agahita abyihorera rero ugomba kugerageza ukakora ukamwandikira bikeya ukategereza ko agusubiza yaba kandi ataragusubiza nagukwi Hey guys, nizere ko mumeze neza aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye bigize isi ndabasuje cyane minatuze kuyimbwira ndabakunda cyane nkomeje kubakorera gushimira mwese mukomeje gukora subscribe comment and share nkomeza kubwira umuntu niba uri mushyashya kandi akora ako kazogera kugira ngo ube mu bantu banjye ba mbere bazajya bareba ibiganiro byanjye so uyu munsi rero ngiye kubibwirira kuri message ushobora kwandikira umuntu ikamubangamira mukundana rwose bikaba byanavamo rimwe na rimwe gutandukana ikintu cya mbere tutihuse hari uburyo ki wandikira umuntu message ukandika message zihurutuye ukandika message iva nko hariya hejuru ikagera hasi ntago mu buzima busanzwe murabizi ko abasore igitsina gabo cyose ibintu bya message ndende ashobora no kuba arebye utugambo two hejuru agahita abyihorera rero ugomba kugerageza ukakora ukamwandikira bikeya ukategereza ko agusubiza yaba kandi ataragusubiza nagukwiye kongera guhita usubiramo ngo umwandikire n'ibya mbere atarabikubwira ngo wongere ngo uhite umwandikira cyangwa se ngo utegereze ngo naba yakwandikiye ati nawe ukwandikira nk'aho mwavuganye neza ngo uhite utangira kumubaza impamvu z'uko atasubije ya message ya mbere ese kubera iki wari uri mu biki ibintu nk'ibyo bla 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 ikindi iyindi message abasore banga cyangwa se abagabo cyangwa se umuhungu mukundana ashobora kuba yanga ni message irimo ubu emoji bwinshi bizu ukaba mwandikiye ngo I love you ukandika yuu ukayandika ukaheza cyangwa se ukudutima ukatwandika twinshi ukandika nk'imitima iva hejuru ikagera hasi wumva uba uri kumwereka ko nawe wamusariye uba uri kumwereka ko nta kindi kintu wakora nta kindi kintu wakwigezaho adahari donc ukwiye kwijijisha mo gake uramukunda yego nibyo kandi nawe aragukunda ariko ukomeje kumwereka cyane biramusese niba navuga kumusesema nyine abona nawe wabikabirije gerageza nawe umwereke ko ahari ni byiza kuri we ariko abayatana ahari kubw'impamvu ziwe yaba yagwemukiye ntabwo ari ibintu byagutusha cyane ikindi kuba umutipe mwashwanye ukandika message nyinshi noneho ukanamubwira wenda tuvuge niba ari nk'inenge runaka ujye umubonaho wenda tuvuge wenda atambika nk'ibirenge cyangwa se ntabwo ajya asokoza imisatsi ugahita urakara ukumva ko nyine ubwo mwashwanye kandi ngo ntimurashwana nta n'ikintu mwafuye cyadanje uhita utangira kumubwira ngo n'ubundi izo ndwiri zawe ngo ntabwo nari kuzazishobora ngo n'ubundi ntitujyanye iyo message yandikiye umuntu nshuti yanjye kugira ngo muzongere kwiyunga shaka sinzi ukuntu uwo muhungu yaba ameze ubwo nyine byaba biba ngombwa ko ahita akureka nyine ukwiye gukontorora amagambo ubwiramo umuntu wawe mukundana kubera ko rimwe na rimwe iyo uhubutse bikugwa nabi icya gatatu navuga tuvuge umuhungu uramwandikiye akubwiye ko ari bize wenda ari mu kazi birashoboka kandi urabizi ko adakunda kuba bize kuri wowe aguha umwanya ariko noneho wowe kubera ko ushaka ko buri kanya uba ushaka kumwandikirana bite umeze gute wariye wariye ukumva ko nyine buri kanya muri ucishamo akanya nawe umuhe poze umwereke ko ntago nta kindi kintu ufite cyo gukora se ikintu ufite cyo gukora mu buzima bwawe ni uguhora umwandikira ntagutuza ntagurirya ntaguryama mbese akazi kawe niba uri mu kazi ntuhumeke umuhamagara umwandikira ikindi kintu rero urumva tuvuge uramwandikiye akubwiye ko ari bize cyangwa se uramwandikiye akubwiye ko ari bize uhise umuhamagara uhiye guhita umubwira ngo ubuse ngo kuri hanga uko nsubije ngo nkuvuga ko ngo ubu ngubu ngo warubonye kwandika kuruta kuvuga ibyo bintu ntabwo ari byo niba kwandikira ari bize hari igihe kwitaba ibaze umuntu ahubwo ngo ari bize kumwandikiye noneho uramuhamagaye buriya hari igihe umuntu ashobora kukwandikira nk'akamesaje ari nko mu nama runaka yiyibye ariko kwitaba bidakunda yakwitaba ukamubwira ati uretse turavugana
none wamwandikira ukabona aragusubije ugahita ubigira beef. Ese ubundi ubwo kutari kunyandikira ubwo uri hehe, uri mu biki, kuki uri gushaka kutamvugisha? Ahubwo ugashaka message ugasanga urabizamuye. Kandi reka nkubwire, igitsina gabo nawe gikunda ibisobanuro byinshi. Iyo yumva ko ntacyo atagusobanuriye, ntago aba ashaka ngo umurondogoze. Oya, ibintu byo kumurondogoza nta hantu ibyo biba bihuriye. Ikindi kumwandikira ngo wariye, ngo wicaye he, ngo fata selfie, ngo nyoherereza, ha, ibyo bintu biragoye ko niba ari uwo muhungu ushaka uzamwiremere ntago bizakunda. Ikintu cya mbere, wowe menya ko umuntu wawe muri kumwe mukundana, ibyo birahagije byonyine. Mwandikirane, niba akubwiye ngo ngiye kuryama, ntongere kumwandikira saa tanu z'ijoro ngo ese waryamye? Kandi mwabivuganye akubwiye ngo mwaryamye? Cyangwa se mwandikiranye mwavuganye ko muryamye, birarangiye cyangwa se mwahamagaranye mwavuze ko birangiye, urongeye umubwiye ngo saa munani z'ijoro ngo ngo nagira ngo mvuge ko wasinzire gute se? Wowe nta bito tufite, nta kintu ufite, nibona wabibuze, nta kindi kintu wakora, ntiwajya no kuri YouTube utarinze kwereka umuntu ko ari we wasariye. Urumva uwo muhungu, mbagire n'indi nama, n'ujya ushaka kwereka umuntu ko utamwitayeho kandi ko kumukunda, hari uburyo ushobora gukunda umuntu warasaze ariko ntubimwereke, kuko please ubimwereke, please atuma usara kurushaho. Ahubwo wowe tegereza nawe urebe ko rimwe na rimwe nawe ari buri bukwanze kukwandikira. Kuki buri gihe ari wowe ubanza kumwandikira? Waba bizi ukora ko umuntu byose anagukumbura, anatekereza kukwandikira we, si byo? Wowe ubwawe kubera iki? Tuvuge n'urugero, njye kera iyo nabaga nshaka nk'uko utavugisha umuntu, hari ukuntu ufite amayinite menshi, dore muri iyi minsi amayinite yabaye isoko, biba bimeze neza, ugasanga njye nahitaga nanga kugura nk'amayinite, nkumva nta kindi kintu ushaka kuvuga, nkumva nyine sindi bugure amayinite, ku buryo nyine nakompoza nimero yawe bari bumbwire ngo sorry, nkahita mbyibona nkavuga nti nkayitekereza ko narakaye. Kuko hari ukuntu warakariye umuntu kubera ko umukunda ukibagirwa ukamuhamagara abantu, wamuhamagara umujinya ukakwica, ufite nk'ubu uyu nguyu noneho kubera ko mwarakaranyije nawe noneho kumva kwitabye, mwiteze, mvuga ati nk'uki kiracyifunze kuko nanzi ko kigiye kwiyoroshya, kumva birakubangamiye. Noneho ari nk'igihe ufite nk'umutipe yikina nk'umupira agahita njya nko kwikina noneho wamukompoza ukabona ntiyitabye, ye baba we, ahubwo uti noneho mwana yanjye abonye ko namubuze. Urumva rero, gerageza ujye wereka umuntu ko waba utamufite, ariko nanone ntubyerekane cyane ko nyine impamvu waba utamufite ari uko utamukunda, ahubwo ni uko kumukunda ni uko umukunda kubera ko ari we ubona ko yakubera umugabo. Ariko nanone yigize umuntu wa danje, ntago ari ibintu wajya gutaho umwanya cyane, si byo? Gerageza rero, uyu munsi twari turi kuri gahunda ya mesaje, urumva nta kindi kintu ndi bubabwireho, ni gahunda ya mesaje, uburyo wandikira umuntu ukagira ngo neza neza ukeneye ko gusubiza ibintu udashaka. Noneho ikindi kintu, hari igihe umuntu akwandikira ugahita utangira wowe kumusubiriza. Ikindi kintu nari ngiye kubabwira nibagiwe, ntukandikire umuntu mesaje, urabona zino telefoni zacu za WhatsApp ufite ukuntu wandika ijambo rikagenda nabi, bavuga baravuze ngo bite, ukaba wakwandika ngo wenda ngo squaki, hakajyaho ibintu utazi cyangwa akaba wajyaho n'ijambo wigeze kwandikira umuntu, urumva? Rero ikintu cya mbere ugomba gukora, ujye wandika ujye umwandikira, ubanze usome mesaje neza wamwandikiye, utasanga harimo n'ikosa, ugasanga n'ikosa ririmo ni rituma abona ko wari ufite ibindi bintu urimo kandi nta n'ibirimo. Iyo kosa wanditsemo rikaza gutuma uza kumuha ubusobanuro utari ngombwa, si byo? So rero jya ugerageza ushakisha ukuntu nawe ubwawe wiyumvamo amahoro. Iyo ufite amahoro rero ibintu byose buriya biraza, iyo utagize ibintu byose intambara ibintu biraza. Ariko iyo ushatse kwereka umuntu ko ushonje cyane akwima ibiryo, akamwereka ko ibiryo nta kibazo ntabwo ari byo ukeneye, ahita atereka ngo ibiryo mukarya. Ariko iyo uzarebe yose yawe n'ibisambo, abantu b'ibisambo iyo baberetse ko ukeneye uri kubabaza ese ifiriti ntizirashya, bashobora no guteka n'ibishyimbo bakubwira ko bitarashya, ugateka n'isombe bakubwira ko turira rimwe n'isombe zahiye. Itonde rero, genda gake wereke abantu ko nta pressure ufite, wereke umuntu mukundana ko
ntacyose umuzo busanzwe rega uzarebe nawe ukeneye ikintu ku muntu cyane ukamugigira akwigira umuntu wadanje nje naje kuransanga ibintu byose wagigiye cyane washize imbaraga zawe nyinshi cyane wakabije harya kenshi na kenshi bitaguhira ariko mu byukuri iyo ugerageje ukabijyana gake kare ku bushake bw'Imana nabwo bukazamo ibintu birakunda bikagenda neza ikindi kintu rero nakwivugira ni uburyo ki noneho iyo yakubwiye ko ahari uburyo muvuganamo ese uhita utangira ukamubwira ku byejo cyangwa se wowe urebye mu message yawe mwandikirana ubona wowe rero ufite mu message nyinshi uzi ikosa rya mbere ribi nuko ufite message nyinshi wowe umunga agenda kwandikira ngo okay sawa wambwira ikintu ese sheri ejo wabonaga biriya bintu bimeze bite byari sawa nyine akavuga bitewe n'ikintu wowe mubajije ntagiye na kimwe uwo muntu narwo ngiye mbona ukwiye no kumuha umwanya wawe umwandikira tegereza nawe agira icyo akubaza niba uyu munsi waramubajije ejo nawe azakubaza nibyo navugaga hari imbere mvuga ngo mesaje iri mu bintu ushobora gutuma ubona ko umuntu ari kumwe nawe cyangwa narwo ari kumwe nawe nabyo byose birashoboka kuko nayo iri muri sinye ishobora kwereka ko umuntu akwitayeho cyangwa atakwitayeho kuko buri umwanya umuntu afata yandika shani muremure kuruta uko ahubwo wafata wohereza ngiye buriya kwandika no kuri mesaje cyane n'abantu njya nandikira barabizi hari igihe mpita nkoresha ijwi cyane kuruta kwandika kwandika ibintu byinshi nyine biravuna rero ahita abona umwanya wafashe wanditse wamututse wakoze iki cyangwa iyo washwanye n'umuntu ujye wirinda kwandika mesaje kuko mesaje ntabwo uri buyisibe ariko byibuze niyo mwaba muri kumwe mukabivuga nabyo bintu birangiye ko iyo mesaje azajya ahora ayireba atekereze ibyo bintu wamubwiye atekereze kubona umutera stress hari mesaje wandikira umuhungu akabona ko uhora umutera stress akeneye umuntu uzamuha amahoro utazamujagaraza nyine wumva ko ari bize niba ari bize sava umuntu nyine yumva ko icyo gihe niba uwambwiye ko nyine apana niba ari kumwe n'abantu uba umwandikira buri kanya niba umubwiye ngo uri kumwe n'abantu nabwo urashaka kumwandikirana oya icyo gihe bizatuma yifuza undi mukobwa uzamuha amahoro hari n'abakobwa batabikunda ibyo bintu ariko akenshi nyine umunsi nivugiraga nyine ku mukobwa ukunda kwandika mesaje cyane urumva noneho ikindi kintu rero ngiye kwivugiraho mpora mbibabwira kenshi ko umukobwa sinzi niba nabibabwiye umukobwa ni byiza ko wakunda umuntu ukanamwimariramo pe ariko kirazira kumwereka ko cyangwa se gutera intambwe yawe ngo umwereke ko ari wowe umushishikariye umva arabibonera akabigendera nowe akajya agukenera kuko agukeneye muri cya gihe nyine we atari bize ariko mu gihe aho nyine ari ukuntu umuntu aba atari bize mu bintu by'akazi wenda ahuze mu bintu by'iyo bisanzwe yahuze wenda ari kumwe n'abandi bakobwa yahuze wenda afite umukobwa amusuye yahuze none yabona icyo gihe yabuze umukobwa umusura cyangwa iki akaba ari bwo akubonera umwanya wowe ujye ukontorora neza muri bwa butumwa mwandikirana ese ubundi niba yarakubwiye ko ari bize icyo gihe we wibye kwimwandikira umwanya munini we ushobora gushakisha ubundi buryo nawe ushobora kubona ko yari bize bya nyabyo cyangwa ibintu yigize ese ubundi aba bize buri gihe cyangwa ni uko uwo munsi yari yabaye bize nawe ubigira impamvu sibyo niyo mpamvu buriya mu buzima busanzwe ntago ikibazo ari abantu babiri bakundana ahubwo ikibazo ni uburyo abantu babiri babyumvikanamo ese umuntu muri kumwe ubundi muri kubyumva kimwe ese ubundi izo mesaje uri kumuha wowe ubona azakira kimwe kuko nawe iyo uzifashe uzakira neza cyangwa ashobora no kumara umunsi atagusubije ibyo bintu rero ntukandike mesaje ikurikirana n'izindi atasubije iryo ni ikosa uri kwicisha amazi nta kintu ndi buze kubivugaho cyane kirenze kuko ntabwo nigeze mpanga kuvuga ibintu birebire cyane ariko nawe ufite kuza kwisuzuma ukareba ukavuga ati se koko nanjye izi mesaje ndakabya ese uburyo nanjye mpatiriza uno muhungu nawe nibwo buryo ubundi anyandikiramo cyane njye uba washyushye cyane ikindi nko muri biba biganiro nyine twagiye tuvuga uburyo ushobora kubona umuntu ese wene wakwitaho cyangwa nagakwitaho bijya gusa ariko ibintu bimeze kimwe kuko tere mesaje itandukanye n'uburyo noneho ubona ko umuntu agukunda akwitaho mesaje nawe iri mu buryo bumwe ushobora kubona ko umuntu
aguha agaciro yumva ari wowe wa mbere kuri we yumva nta kindi kintu cyagusimbura ariko nanone kwandika message y'igitabo si cyo kizakwereka ko agukunda ahubwo wowe iyo wisuzumye nyine wowe ikontrole ureme message za kuri aka kanya abantu turi kuvugana n'umugabo rega umugabo wawe mubana tureke n'abantu mukundana reba muri message za urebe urasanga wowe ari ufite message nyinshi kuruta umutipe mukundana ahubwo ni uko tumeze ariko ni ukuri ko imana ntabwo nubwo ari uko tumeze hari igihe ni ukuri ko imana umutipe hari n'igihe aba ariko yitereye ibyo binataba bivamo kwandika ibintu byinshi ariko nawe ntugakabye nyine kirageza nyine mwandikira utuntu twinshi shere umeze neza ukabona wanditse ngo I love you ukayikwedura ikaba interuro eshatu iriho ngo habe wamwohereje ibiti mu munani dingi bya biti na bidina ngo buri kanya aragushubije urongeye ngo di waba waraka ukamwandikira ukamwohereza ko atuye mu gihe tumeze nka ibintu byose ukabona kumwereka sinye byinshi wowe mwihorere niba yakurakaje umubwire ko yakurakaje umubwire ikindi wowe wumve ko ufite amahoro yawe upfa kuba uzi ko nta kosa urimo upfa kuba uzi ko uwo muhungu ari we muri gukundana ari we wahaye umwanya wawe nawe ubwe arabibona rega ntabwo ari impumyi nshuti yanjye ko abahungu batandika ntabwo ari impumyi ahubwo abareba ese uyu mukobwa ubundi none uhana igihe mwaba mumaranye n'icyumweru mutara n'abantu wenda mwabaye nk'abafiyanse mufite nk'ibintu muri kuvugana by'umushinga runaka umuhungu buriya kujya mwandikira ibintu byinshi cyane faza wamuhamagara mu gihe atari bizi kandi nabwo ntumuhamagara umwanya munini cyane bikabije aya nabo ngo yego bameze nk'abakobwa nabo bahamagara umwanya munini nshyana nabo babaho aguhamagara kumva umunsi wose ntabwo yakureka urumva iyo bikunda nawe bikunda asaba ariko uhita bikunda none hari igihe bishanana rero hano umuhungu uba ushaka ngo ibintu nimuze kubivugana umwanya munini ahubwo mwe muhure muri babiri mubivuganeho mubiganireho ese iriya dekorasiyo nayimeze bite umwandikira ngo iriya dekorasiyo ukamuheza nk'amafoto nk'ijana ngo hitamo ibyo bintu ntabwo umuhungu yabivamo ahubwo birutwa n'uko yahita akubwira we ngo ngwino tuzajye kureba iyo sare uwo mudekorateri we muvugane ibyo mwemeranya ni ibyo ntabwo nyine izo deta ubwo buntu nasha umuhungu ubikunda ni nka makumyabiri ku ijana wumva iyo mirongo inani yose isigaye ni iy'abahungu benshi so rero murabizi ko mbakunda murambifuriza ibyiza yaba abakobwa yaba abadamu yaba abamaze umwaka umwe babanye yaba abagiye kurushinga yaba abatararushinga ko babiteganya donc buri gitsina gore icyo ari cyo cyose muri abantu banjye b'imbere nimwe bantu mba numva nshaka kugirana namwe ibihe birebire mbabwire nyine namwe mumbwire muri comment mumbwire muti gutya na gutya gutya na gutya kugira ngo tujye twuzuzanya sibyo rero guys ndabakunda cyane murambifuriza ibyiza mukomeze mukore subscribe comment and share muri izo message navugaga abadiaspora bakunda gukoresha za video call umva we byibuze iyo ari n'umudiaspora arijya bavuga ngo kubonana biragoye ariko nanone nyine message arijya zigorana video call ukamubaza ko afite umwanya mu gihe kuvugana apana za video call za buri kanya zo gushaka kuneka umuntu uri gushaka kubona ko atari kumwe n'umuzungu niba uri umunyarwanda ukundana niba uri mu rwanda ukundana n'umukobwa wenda wo mu rwanda ariko uri gushaka kureba wenda uri umuhungu uri gushaka kureba ko atari kumwe n'abazungu bagenzi be cyangwa se wari umukobwa uri mu diaspora urashaka kureba umuhungu wawe ngo ko atari kumwe ngo n'abandi ko atari mu kigare ahubwo we muhamagare ushaka kumenya uko ameze umaze niba ameze neza niba mwavugana apana kubigira nk'aho uri kumucunga cyane ko nawe ntabwo wowe ufitiye icyizere rero niyo mpamvu umuntu rimwe na rimwe umwereka ko utamufitiye icyizere cyangwa se ufite ubwoba bwo kumubura niho ahera nawe akwigiraho umuntu wa danje so ndabakunda cyane rero mwese ahantu muherereye mu bice bigiye bitandukanye mwumve ko muri abantu b'inkoramutima zanjye za mbere kubera ko murashyigikira iyo murebye ibiganiro byanjye murashyigikira ujye wumva ko iyo urebye ibiganiro byanjye uba ushyigikiye wowe wongeye mvuge ngo ubu nshyigikiye ndabakunda cyane rero uyu munsi nawe mfite amagambo make ariko arimo ubwenge n'ubushishozi kwita kureba ku byo umuntu aguhana ukaba ari byo umuha mugahana apana byo kuvuga ngo uyu nguyu nawe wakoze ibi cyane ngo ura gerageza icyo ushoboye na mugenzi wawe yagishobora ariko apana umwe ngo abe ari we ujya mu rukundo cyane kuruta uko undi we yarujyamo so ndabakunda cyane rero umunsi mwiza cao.